cyane niza ya mashami yashibutse niza babuzukuru bavutse abandi bana bose basuye banyirakuru ndetse barabateruye ikindi kandi barabasoma kandi babonyeyo n'inka inkoko ndetse n'ipusi ariko jyewe ndagusaba ngo tujyeyo ukanyihorera bwari ubukwe bwiza bwateguwe abantu batumiwe inzoga zikorewe n'imihanda yakubuwe umugeni mwiza Ritha mu cyumba nawe yitegura ariko Jenoside yakorewe Abatutsi ntiyatumye bubaho kandi ntiyadusigiye n'umugeni wacu Ritha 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 wari wamaze gusabwa ndakwibuka Ritha we Ritha Ritha wari mukunda abantu twongeye gusuhuza abantu bose bakunda ibiganiro byacu byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda turi kumwe n'umuhanzi Musinga ku izina ry'ubuhanzi araza kutubwira andi mazina arambuye yanditse mu byangombwa Musinga uraho n'amahoro uraho cyane urakomeye ndakomeye ndashimira Imana vrema izina rya Musinga riraza guhura no kuba uri umunyenyanza hazemo n'ubwami se ibikomangoma hafi aho igikomangoma kabisa ni Musinga rero turi kumwe tugiye kujya ku buhanzi bwe ariko twaje tumuganisha mu gice cy'indirimbo zisa na mitima kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu ndirimbo zihoza zihumuriza cyangwa se zongera zigafasha abanyarwanda muri rusange kwibuka bakibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bakibuka mu ndangagaciro z'Abatutsi bishwe abifuzaga kuba abaganga abifuzaga kuba abayobozi abifuzaga kuba abafunda abifuzaga kuba abarimu abifuzaga kuzubaka amazu abifuzaga kuzagira ingo nziza abifuzaga ibyiza abifuzaga kwibuka mu ndangagaciro zabo indirimbo rero ya Musinga yatumye duhaguruka nyirizina ni yitwa Mwakire Indabo ese ubundi nyiraha ngaha yego gira icyo komoza gatoya kuri iyi ndirimbo mvuze gato cyane unacuranga ubundi imve mu magambo gato cyane ubundi nibarize ikindi kibazo papa uzi kwa mashuri nayarangije ndetse ubu nakazi nako ndagafite rekeraho turaje twinjire mu nyirizina iyi niyo ndirimbo yaduhagurukije ikigali Nyarugenge tuza mu karere ka Nyanza dusanga uyu muvandimwe Musinga umusore ukiri muto cyane ubuhanzi bwubakiye ku ndirimbo zisa na mitima turaza kujya no hirya y'ubwo buhanzi kuko inganzo ntiba limite ishobora no kugera mu bundi butumwa Musinga rero twagira ngo iyi ndirimbo iba ari itangira izindi hanyuma witurira imbereho ibice ushaka hanyuma nze gukomereza inyuma gatoya nkubaze inkomoko y'iyi nganzo ni ikibazo abanyamakuru bose babaza ngo byaje bite byatangiye bite nanye ndahita nkikubaza rwose bite bihwaniramo tuturira indirimbo hanyuma ahandi turi buze kujya ndaza kuhavuga ndi kugira ngo ngabanye amagambo buryo ubuhanzi bwose ugiye kuburondogoramo abaguteza amatwi barakwinuba papa
uzi kwa mashuri na yarangije ndetse ubu nakazi nako ndagafite ndetse numukazana wa we na waraho mama numvaga ko zakugurira igitenge ukazajya ucyambara igihe ugiye gusenga ariko ibyo byose ntabwo byakunze ariko ibyo byose ntabwo byankundiye niwa kirizindabo niyo mpano kandi ndaziguhaye n'abandi mwajyanye nimwa kirizindabo nizanyu ziba kumurire neza cyane niza y'amashami yashibutse niza babuzukuru bavutse niza za nkotanyi mwavugaga niza babahungu banyu basigaye muzagire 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 nizanyu anza utora kukana wanaga wagiye wari ugezeyo ko hari igitero kirimo umugeni icyo gitero wakigezeho oya nari gikomeza ari gikomeza yego nabona ugiye kinzu muzabamo nari mfite kubatetesha mu masaziro ariko ibya nkundiye ese ubundi papa waneganyerezaga iki ese bya n'amashuri hari n'ibindi ese waru ziko narunguye ese uzi ko bucura bwawe yarunguwe ndetse ubawu abyaye kane nimwakire indabo zaniye kandi umva niri jambo nimwakire izindabo nizanyu ziba umurire neza cyane niza y'amashami yashibutse niza babuzukuru bavutse niza za nkotanyi mwavugaga niza babahungu banyu basigaye niza babakobwa banyu barokotse muzagire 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 nizanyu muzagire
reka nsubire kuri rya zina nayo ukomeza kurivuga ngo Musinga niryo witwa cyangwa hari andi mazina? Amazina ari mu ndangamuntu ni Ndayishimiye Joseph. Yego, Musinga ni iry'ubukomangoma tu. Umwana w'umwami. Umwana w'umwami. Musi. Yes. Iyi ndirimbo Mwakire Indabo hari inkuru yihariye ikureba we bwite cyangwa n'ijwi rivugira benshi? Ni inkuru ya benshi ariko duhuza guhuriraho turi tuza guhuriraho turi benshi. Njya kuyandika nararibaga mu myaka iri imbere, mu myaka izaza, nkavuga ngo ese abazaba bariho muri icyo gihe hariho kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, bazaba bafite ishusho ki? Niko kwandika indirimbo kugira ngo nuzayumva wenda mu myaka izaza azumve nyirizina uyu mwana, uburyo byari bimeze, planification yari afitiye ababyeyi be, imigambi runaka aza kubabura, kugira ngo nabo bazahereho kuri ibyo bavuga bati niba byaragenze gutya reka tudadire u Rwanda ntirizongere kugwa muri aya mahano. No kuvuga ngo ntawo bihuriye nyirizina nawe bo ni ishusho ya benshi, ni ishusho ya benshi. Yego. Impamvu navuze ngo ntabwo ari wowe ufite ababyeyi cyangwa nabo barishwe? Oya, gye barahari ubu. Ubwo niho nagira nkuriza nyirizina ko ari umwe wahagaze mu butumwa uba ijwi ry'abandi benshi bari hirya no hino. Yego. Kandi biyumvamo nta numwe utarufite imigambi iri imbere. Ndi kuvuga nko kumpfubyi babaga bafite imigambi myinshi, imigambi yo kuzanezeza n'ababyeyi babo, bagashaka bakabahuza ukuru bakazana cyane. Ni igihangano kivugira gisa n'imitima. Yego. Mu buhanzi bwagutse tukiri mu nganzo isa n'imitima, harazi n'indirimbo zo kwibuka watubwiraho? Yego, mu kwibuka mu ndirimbo zisa n'imitima hari iyindi ifite ni nyinshi. Nubwo wenda umuntu atarazikora ariko zirahari nyinshi uko bukene uko bwije, inspiration zigenda ziza nkandika. Nuko wenda ntarageze igizo kujya mu masitudio ngo ngende nsohora, ariko irahari. Yitwa Mbwira ahangaha ni umwana ubo baza mama we, murabizi ko ni umwuzukuru ubo baza mama we, abaza abantu basekura aho bari, abaza papa wabaza mama we aho bari, kuko murabizi abana iyo bari ku ishuri abaganira n'abandi bana akambwira ati twasuye banyogokuru, twasuye basogokuru, ariko kubera ababyeyi be ntabo bafite kandi akiri muto cyane, ababyeyi be bikabogora guhita bamusobanurira. Ni ikibazo kiriho ababyeyi benshi mw'ibi bihe, abana bababaza bakabura iryo bakwita babasubiza kubera ko abanyirakuru babo bishwe na basekuru bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Rero indirimbo nayo abantu benshi barayizeho twagiye tujya yitwa Mbwira Mama. Yego, nayo iri muri izo ngizo mu z'abantu basanzwe bamenyera, ariko hari izindi batarumva. Yego, hariyo ushobora kutubongeaho ngo uduhe imibonjo ibiri ku ndirimbo ebyiri, akanifu kuri izo ngizo Mbwira Mama n'indi imwe? Yego. Abo indi yo ni yindi yitwa Peter na Ritha, ivuga n'abantu bari bagiye gushyingiranwa bari habaye ubukwe, ariko muri cya gihe cyo gushyingiranwa ubukwe bugeze ibintu byateguwe Jenoside birabaye, batera mu rugo bica abageni bombi. Igaruka mu yandi magambo nashatse kugira ngo ngaruke ku nkuru z'abari abageni n'abakwe bari bagiye gushyingiranwa bapfuye bazije Jenoside yakorewe Abatutsi. Yego, inayo reka wenda se nkaho nkoraho gato kuri izi ebyiri, kuri Mbwira Mama ndahita nkurikiza iyi ngiyi ya Ritha na Ritha. Ritha na Peter. Yego. Abandi bana bose basuye banyirakuru
ndetse barabateruye ikindi kandi barabasoma kandi babonye yo ninka inkoko ndetse n'ipusi ariko jyewe ndagusaba ngo tujye ukanyihorera ariko jyewe ndagusaba ngo tujye ukanyihorera ubiterwa n'iki papa ni kucyunkora ibi kandi ngukunde mama ariko mbwira sogokura bahe ndakwinginze mbwira nyogokuru wanjye bahe ndakwinginze mbwira uyu munsi nundereke kandi natsinze niyo kado numva wama yego itwa mbwira mama yego karubukwe bwi zabwateguwe abantu batumiwe inzoga zikorewe n'imihanda yakubuwe amugeni mwiza Ritha mu cyumba nawe yitegura ariko Jenoside yakorewe Abatutsi ntiyatumye bubaho kandi ntiyadusigiye n'umugeni wacu Ritha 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 wari wamaze gusabwa ndakwibuka Ritha we Ritha Ritha wari mukunda abantu Musinga urakoze cyane ngira ngo mwisana mitima n'ishusho wafashe n'ubutumwa wafashe hanyuma uhagarara mu kimbo cy'abandi benshi hirya no hino mu gihugu ibihangano biravuga nta nubwo najya kubyinterpreta nta magambo menshi nabivugaho ahubwo reka mfatire kuri uwo mujyo mbwire buri muntu wese wumva indirimbo imugera ku mutima barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bumva ubavugiye ntini mwimpore hanyuma turenga icyo gice kisa na mitima mu buhanzi bwagutse hari izindi ndirimbo ujyuhanga nimba ari amakipe ibimera ibidukikije inkoko amatungo cyangwa se hari indi nganzo ujyamo cyangwa uguma hano gusa ku ndirimbo zo gusana imitima mu kwibuka bo buriya ubuhanzi ni ikintu kigari izindi ndirimbo nkora nanone skani mafite ni indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana yes ni indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana barazize kenshi zo mu rusengero yego nizo ngizo mu ndirimbo zo guhimbaza zo kuramya Imana dutimburireho nka tubiri hanyuma dite dusoza okay urugero rwo kukumenya wowe rusumbisi urugero rwo kukumenya wowe rusumbisi
nta numwe musa uru wera urakwiye urima na nziza urakwiriye yitwa urakwiriye indi magaze hejuru ku munara ndangagu zama igisubizo cyanjye kiva mana we nizeye ijambo ryawe mana we nzakomeza nkwizere yes yitwa ku munara ku munara wa Babeli ku munara nashatse nko kuvuga ahantu niho ni nka cyagiye ubugiye gusenga kuko ijambo ry'Imana avuga ngo nzahagarara ku munara ngo aho ndindira ngo nzategereza numve ngo icyo namuganye yasubize ni igihe ugiye mu bwihisho ugiye gusenga ata ukaza gutegereza cyagihe rero hari ahantu ugitegereje nibyo nakwita ku munara yego aho ko nkuze muri kaminuza harya ni 2013 gutya kaminuza ni kuva 2012 kugera 2016 nose umunara wujyaga muri cyane bo igihe burakiragera nyine hari igihe kigera cyo gukizwa umuntu umunara akawujyaho yego nacyo mise nkwinjiza mu mana ubwa mbere nabona gutangiye guhungabana mise ngusana umutima amateka yacu arasharira ariko nyine tugomba kunywa uwo muti nyine niko bimeze reka dusoze tubwira akamaro k'ubuhanzi bukamaze kukugeza kuki ese umutima wawe nabira kuruhura ese ubonaho amafaranga wunguka iki muri iyo nganzo yawe bo ubuhanzi kuri jyewe icyambere bumfasha iyo ndi kubukora ndaruhuka icyo nicyo cyambere kandi ikindi cyakabiri mbona gifite umumaro ukomeye cyane nuko hari igihe abantu bambwira ngo indirimbo zawe ziradufasha ibyo nkumva ariwo mumaro cyane nabikumva ukomeye cyane ariko wenda kuvuga ngo umuntu aravuga ngo ngiye kubikora wenda ndeka ibindi nari ndimo mbikore nk'umwuga mbishakemo amafaranga birakunda ariko kuri jyewe ntabwo biraza yego reka tugushimire cyane hanyuma tubwe tuti courage hari muri za ndirimbo zo mu ruhande rwo gusana imitima indirimbo zihumuriza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi rwose zirimo neza no muri iyo nganzigano muri indirimbo zihimbaza Imana rwose twanyuzwe inganzo niyaguke courage rucyari mutoya bizakunda bizagera kure cyane reka ahubwo dukubitira akaririmbo gahimbaza Imana gasoza nose twasozesha amagambo turi kumwe n'umuhanzi wenda mbere y'uko nsoza nagira ngo mbashimire Intsinzi TV urugendo mwakoze muva i Kigali muje yes muje ibwami yego tugahora n'igikomangoma ni umugisha yego nanongera kubwira abantu tugiye kwinjira mu gihe cyo kwibuka abavandimwe bacu inshuti ku nshuro ya 2027 mbasaba gukomera kandi no gukomezanya yego ndumva ari ibyo ibisigaye rero Imana iduhane umugisha Baba uzi kwa mashuri na yarangije ndetse
kazi nako ndagafite ndetse n'umukazana wa Saziro Ariko nibyankundiye Ese ubundi papa wanteganyirizaga iki Ese cyara mashuri cyangwa hari nibi Ese waruzi ko narongoye Ese uzi ko mutura bwawe yarongowe Ndetse ubu abyaye kane Double